No ni serisu. Mu bagize iyo miryango yahujwe kaganirizwa ku bibazo bikunze kubateza amakimbirane harimo watwisunga Imana Gadi na Tuyisenge Beatrice batuye mu murenge wa Kinobo bari bamaze imyaka irenga 10 mu makimbirane yashingiye ku mikoreshereze y'imitungo n'ubuharike. Nari maze imyaka 10 mbana n'umugore nabi n'abana, abana barataye amashuri ibintu, umugore nta kintu namuhaga uburenganzira. Ibintu byose nkumva ko ari ibyanjye kuko nabihawe n'ababyeyi, nkagenda nkafata icyemezo nkabigurisha nkajya mu busambanyi nkaba umusinzi. Ariko nyuma y'uko batugeraho inshuti z'umuryango, abayobozi batandukanye baratwigisha, nyamara tuza guhinduka. Ariko ingamba ubu twafashe ni uko tugiye kubana neza. Ubuyobozi bwiza bwaradusanze baratwigisha, ubu turi kuva muri ibyo ngibyo dushaka gutera imbere kugira ngo natwe tugere heza nk'abandi. Mbarushimana Anastasi ho mu murenge wa Jenda n'umugore we bahoraga mu businzi bikabaviramo intonganya z'urudaca. Nyuma yo kuganirizwa ngo bafashe imyanzuro, nageraga mu rugo namaze gusoma ku rwagwa, nagera mu rugo nkamubuza amahoro nkamutesha umutekano muke, yabaga nige kibaye ngombwa n'abana ntibarare mu rugo. Ariko ubu ngubu nafashe ingamba yo kubireka, kugeza ingubu urugo ruratekanye nta kibazo. Icyo dushimiye ubukangurambaga ni uko bwatugiriye inama hagati yaho tukaba turi gutera intambwe gato gato. Mu bukangurambaga bumaze iminsi 3 bukorerwa mu karere ka Nyabihu bugamije gufasha imiryango ifite ibibazo zo guhinduka, bwibanze ku miryango y'abashakanye igera kuri 319 yatoranyijwe mu mirenge 5 bituma igera kuri 241 yemeza kuva mu makimbirane. Umuyobozi wa karere ka Nyabihu Mukandayisenga Antoinette yemeje ko bazakomeza kwegera n'imiryango yinangiye kuva mu makimbirane. Bigaragara yuko icya mbere ari uko tugira ikintu cyo gukurikirana tukamenya ngo se imiryango iri mu makimbirane ni ingahe, iherereye hehe. Noneho twarangiza twese tugahuriza hamwe imbaraga tukahagurukira rimwe tugamije kujya gukemura icyo kibazo. Minisitiri w'uburinganire n'iterambere ry'umuryango w'Imana Konsore arasaba imiryango kwirinda amakimbirane n'ihohoterwa. By'umwihariko uretse no kuba nta terambere bagira, abamo no kuba batita ku bana uko bikwiye. Umunsi wa none dufite kese nyinshi z'abana bagwingira kubera ko batitabwaho neza nk'ababyeyi, abaho gusesagura umutungo kubera n'agahimano rimwe na rimwe. Tukaba dusanga nyine imiryango kuba mu makimbirane bigira ingaruka nyinshi ku gihugu. Tukaba dusaba ko nyine bakwiye kumva ko amakimbirane ntacyo ashobora kubagezaho, turabasaba kumva amakimbirane. Muri Nyabihu habaruwe imiryango y'abashakanye igera kuri 40% ibana itarasezeranye byemewe n'amategeko. Hari kandi abangavu barenga 90 batewe inda bataruzuza imyaka y'ubukure, muri bo abagera kuri 47 bahawe ubutabera. Robert Byiringiro mu karere ka Nyabihu.